bazima ariko n'ubundi yo zikeye zikuma zirwana abashya bananira bakabitwereka yego we mvuye kumutuka yo ariko uyu mugore nawe aritonda cyane aramutse abagiye mu byo kurwana twese tujya gutabara wowe nande njye natanibuka nkajya guhamagara polisi wowe wese ko tuzi umuhungu wimagare yawe induru y'umutima ivuga cyane by'ubusa kandi imbere uri gupfa ese ninde wasobanura ngo gishize cyakijya n'injye gutwara karanga uri hano wakora iki aho ngo aho nande gutwara ikaze muri hanze itasi se nakubwiraga nta muntu herekezo ndagiye kuza niki akantu ukanyomeka wajyaga namuherekeje niyo mbateje akavuye bagatuma nyine tunagukangura itasi bahano ku cyumba cyacu yahageze gute mu buhe buryo ukoropa kuzamura itoroje uzana hano kugira ngo Yesu nikwigeza hano yaje hano uri kusora nyine n'isobanuro okay nawe vuga ngiye natanaje nje kumureba ngo nahagaze rwose ngo kuri cyatuma bari kumviriza we mana yanjye yo mama karamba nze kumviriza gusubiza boga tabara ibana ngo ari gukora iki n'izina ry'Imana ryo gutwara itazi so umugengo nze numvise weho wari uri kwakora iki we arahamagaye nzamusana mbwanga muri kurwana ngo nze numvise izina ry'Imana ngo zirazishya ngo cyase kazima siko mbwi akagaho uyu nta katagira ahantu hose ndakabasanga nkayibaza ngo nisaga huyu nk'ubu ubogeze hano tuwagiye ukagumije turiya mu gikari boga karame ndakubwiye ngo iki uribuka amagambo meruka kukubwira ushaka kuzangwaho mu rugo rw'abandi urashaka kuzangwaho nakubyibuza uzanyiyamira umvanye mu kazi ngo gute kweri umvanye mu kazi ari bije kunyereka ko uzanyiyamira byo ngwe ntabwo nanashaka uzanyiyamira ukabara ku mabere we mwumvishe ibiki iyo wabyumvishe reka nawe narimarira nje mu kanya bashwanye ninde wamagaye ndi so wamagaye ngo ngewe wowe nyine bagamba mu maso suko munazira kubaza bose gakora iki ariko umuntu w'umukobwa ugira ubugambo urabona uzavamo umugore wewe nasinza agira urugero meze ngizi nguze iki ngambe mbere wowe maniza rwose Murakoze boga wa gicucu boga induru y'umutima ivuga cyane by'ubusa kandi imbere uri gupfa ese ninde wasobanura uburyo igihango cyahinduka ubuhemu ariko mbabarira unsobanurire ibi bintu byose bikomeza biza bikanyitura ku mutwe ibaze wowe ubaye uri nge wabigenza gute wakora iki Nerega niyo mpamvu mise nirukanka afata imodoka ya papa kugira ngo tuze tubiganireho kuko sinifuza ikintu gishobora gutuma nje nawe tugirana ikibazo rwose ubundi se dukemuye iki mbwira dukemuye iki deja bari abana batwumvishije ngewe ubwanjye nifatiye matibore na bogare ku muryango baratinyutse barambwira ati twabumvishe ngo mwari muri gutongana umwe yagiye akora kundi ngo bari kuza kurunguruka ngo kumviriza urukumva urwego tugezeho erega niyo mpamvu bari kugerageza kukubwira ariko ufite umujinya mwinshi utuma udashaka kunyumva umujinya mfite mbese nta gaciro no umujinya ufite mbese ndi kubyigira nta rezo mfite nta rezo mfite kuba ndi kurakara ntayo cyari umva mubwira nta rezo mfite ibyo tubireke ubwo urabona ngiye ubwanjye ntabangamiwe ahantu nashobora kwisanzura ahantu nashobora kuganira nawe ku meza ndarya nigengesereye mu cyumba sinshobora kuvuga ahantu hose ni kugenda nikandagira maka ndananiwe ndarambiwe
urabizi neza ndi mu bantu bihangana ariko kuri inshuro ndananiwe pe. Okay, mvira nkubwire sibyo, ibibazo byose ufite ndabyumva kandi nanjye birambangamiye sibyo. Nanjye ntago nanze kuba umugabo mfite ibyanjye urugo rwanjye nisanzuyeho sibyo, ariko ibi byose natawe mu mutego nanjye ubwanjye ntarinzi, natawe mu mukino nanjye ubwanjye ntarinzi ko ndimo ndakinwa nk'agapira. Biretse gato nkubwire ibyo iyo nyito uri kubihereza yihindure. Oya umva nkubwire sheri wanjye, umva nkubwire Mark, ntago nshaka kugukomeretsa sibyo, ndashaka ko umva nkubwire sibyo, nkumbuye partner in crime wanjye Vanessa wanjye. Ibibazo byazaga kugira ngo ndakarira ahubwo twabishakira umuti hamwe sibyo. Ndabizi turi mu bibazo, ndabizi aho tubaye ntago ari byiza. Ibi bibazo rero byose kugira ngo bikemuke shaka uburyo tuva mwaruriya rugo, nta kindi pe. Okay, ibyo nabyo ndabikoraho, ariko ndashaka kugira ngo nicare mfite umutima utuje wuko ibyo ndimo ntarimo ndasura mu muyaga sibyo. Ndashaka kugira ngo menye kubizi kandi ubyumva kandi ko wizera ko ibyiriyanda ya Kansime ntacyo mbizo nta ruhare mbifiteho, nta n'uruhare mbifitemo. Mark, tuvuge ku bindi ariko ibyenda ubu biretse kuko byo ni ibindi biri ku rundi rwego. Okay, reka nkwereke sibyo. N'ubundi papa aherutse kumpuza n'umutipe ufite uruganda ugiye kumpa akazi, ni iminsi mikeya tukimuka sibyo. Nawe ukareka ira business y'ubucoracora sibyo. Yose usigaye ubona igenda, ese ubundi yagenda gute nirirwa bandaza ku nkeke, banyiriza ku nkeke, sinywa amazi ngo amanuke, sindya ngo bimanuke, simfite ijambo mwarurira rugo, ndutwa na bogare na matibori, bandusha agaciro mwarurira rugo. Ngira ngo ibyo byo warabibonye. Nta muntu n'umwe ukurusha agaciro muri iyi si Vanessa. Induru y'umutima ivuga cyane by'ubusa kandi imbere uri gupfa. Ese ninde wasobanura uburyo useka kubaza ibyo myenda urabona ushaka kuyimesa koko, aho kakubaza ninde uzamenya kumesa. Reba nk'ukuntu umupira wawupfubije, ndebera ntabwo ninde ubwe muhagarare hejuru, ahubwo se njye singufashe ko nari bugufashe. Reba dore niririmo hari nayo yimesa, ndabiyoboza sinjye wagizanye hano. cyo ntuzi kumesa, ndebera ikora nindabwe. Reba umwanda, ubwo kundi umwenda w'umweru kunanire, buri umuntu uzi kumesa amurebera ku myenda y'umweru. Ni ngombwa ko bamanimo n'ibintu by'abakobwa. Ubwo by'abakobwa kandebe ni karisi ko nta kabosi, ni karisi kandi bari bazi ko urabizi ugiye kumesa mo hano. Ari nawe uvuguta cyane mu ngabumba nabonye gahuye nawe tuzi aho ngaho se barandaraje imyenda izamo ibizinga, urabona nandaraje njyewe kara kantu kameze kabakita amayodo mozeho tuze kureba ko utayimesa. reka nkubwire mwana sibyo, ibora n'ugondo umuntu abikora bikunze ariko ntago ari sawa. Umuntu w'umugabo wundi agomba kumenya imyenda bamumesesha. Karaseka gutwaye iki wowe wibande kandi babaye maze ko urabura wibande mana yanjye. Cyakubona uri kuvuga hagati y'amaguru y'abagore, nanjye ndameze ibyo mbonye. umeshe wapfubye do ubuse abonye hano umuntu avana amazi ya mbere ayakabira akayasiga. Zarwo ngiye kwanika gusa se imisabune hano ariko wazibye aho ngaho kamba hejuru, wazo wazibye ubwo ngo n'umesere no myenda. Aha ngawa iyo umuntu afite amazi ya mbere ayakabira twashamo isabune ya kabiri byibuze gatatu ukayinyuguza. Aya na kane yamenye. Akane yahe urabona umwenda urabona kumeza kuza kuncyufira za kubimesa. Indu bimesa ngeze kumesa nakazi kanye do reba ngaho reba ibize bizava bizabitava ushaye isabune ko bitava niwavuguse neza vuguta bene wanyu ntabwo ugira urakaba bene wacu aho kugira ngo mbe bene wanyu ngiye mu buzima nakemera nkabaho njye nyine nunira wamvuye hejuru muri na bene wanyu
azundi Yoko nasiko nawe kujya gusiga abantu washobora gukora wowe ushinzwe kumpangira akazi nkora do amaboko ntafata wajya ngo ni ikimuga mesa neza avuguta njye nawe twakwibirandura ngaho ngure twibirandura imitema amagara bose mesa neza do namayo dore ikintu namaze kubona hano rero niyo wibanda cyane cyane hano hagati y'amaguru hasi umuhondo Siku umuntu waje kwisumbukuza noneho byagenze nawe uri njye wajya harenza wagushakira urwego se niyo warushyiraho sinagera ku mutima wawe ahari none se mugore mwiza urashaka kugira umutima wanjye noneho gukora iki igihe cyose woyoboreye wowe ariko papa ma aze n'agasuzuguro kawe ntabwo nshobora kuguhamagara ngo unanye pe reka nkubwire igihe wankinishirije kuko basi wambwiye ikintu nakora kirenze ku cyo nakoze habaye igize kandi ko nawe n'ubutajya ugura imigozi guhambira si wowe usanze uretse nkizira kwihagararira waretse nkirebera ibi biremwa byiza Imana yaremye ko wenda nazakira stroke wararwaye se birenze no kurwara kuvuza ariko nta kibazo ugize amahirwe wowe ntekereza wifuza ko nanapfa banakwitayeho mu bintu byose ariko siko numva uca ku ruhande wavuze ufite ikihe kibazo banza basusekere mbone ko ibyo nakubwira wabyumva ubu ndabizi uraje upfundapfundike ni ukuri nta kintu napfundapfundikanye kidafite isoko habaye iki ngewe rwose reba n'ukuntu nsigaye meze abantu bambwiye ko ntangiye kunanuka kandi hano hari ibiryo ubwo wananutse ameze nkawe niba abantu bose bananutse bameze nkawe ubwo bo barashize ngaho ivugire utavuga se ngaho rero siko washize ikibazo uri guseka ubinegura nta nubwo uri kubyemera ariko ntabwo urambwira ikibazo ufite ikibazo mfite ni iki kandi nizeye ko uno munsi ngufataho igisubizo njyewe nintabona igisubizo uyu munsi njyewe nahanuka nkajya kugwa hariya hasi n'ubundi nta kubaho ntabayeho ariko ni na hafi wagerayo ale muri etaje ya 3 urashaka kongera bivuze ukoresha umwanya bwira ufite iki kibazo urashaka ko niyahura noneho urabyemeye ngeyo ngufashe kurira umva kandi urongera urantonetse kandi ukabikora unaseka aho ubera umugome ariko sheri reka nkubaze nese buriya nibwo niyo mpamvu ariyo byatumye bumuhora kubura mugenda n'imyanda mutari ubura wowe noneho habaye umukara ushaka kumesera ni ishati ndamesa ndabizi ubangenze kumesa cyane bose bwa rero ngiye bana ko arutuzi nyine mutajya mu nyakonze kuko yabwe mu kiza cyane cyane nyine ngiye banze kumesa nzikoza ibyombo nzi gukoropa nzi no kumasa abagabo cyane cyane nibanda hano mu gatuza na hano ndabizi umama amavuta niba ari igikoto niba ari umama niba amavuta nakumasa iyo shati mungirire vuba ejo nzajya mu bukwe nzajya na nyamba bana we yiguzajya mu bukwe uheramo iyi ni yawe urinda uhera wowe bose uragiye cyakoze uri igini wa mukobwa we
wiki yavuga abantu b'inzozi zanjye shaboga uravuga ngo ni mwiza pe none afite amaboko hano nkunda reba ko akunda murashyizemo amaboko gutya reba ko ushobora kubona umusatsi neza niwe ni kameza usa neza ariko ushyize amaboko mu mazi nyine nge hasa neza ariko ushyize mu mazi ariko ni original none base turyama kandi njya nkubwira ngo abazimu banyu bagukurikiye mukagira ngo ndakubeshya ibyo ni ishyari ndakamesa konyine ni boss wanjye wa kintu ukimeze ya bi boss I love you zonyi wanyu barabizi cyangwa urasaza barabizi nta kibi bazi Matibori ndagukunda cyane nanjye ndagukunda naho nyambira Peterson nyamara nizira gimana nibwo kumukunda tuzakwirukaho uzakure kutorongera ugende ibyo nisha ariko nagukunda sinagukunda nkunda boss wanje ngezo nachaze nyambibwira nde ko nyamunda umva ukuntu ahumura umva wowe yamumurayigira iyo mumurayigiye impafuzi nuko nigura do reba abandi bakire baza kumeshesha imyenda igisa neza igihumura ariko wambara imyaka 2 ucyuma umukenda kamwe fata kumese ako ya akamese agenze ndabona ingu yapfuye ahagaze Imana ikuzure pe awazane ngakora akazi nshinzwe ese ubundi kankubaza ubundi ni ngo kugira ngo byimagine ahari kambigukorera gakorwe mu nda ntabwo kabakabada nese ko muri kwikabakaba ariko nameshesha n'ibyo byenda by'abamabuja bazane baramubwire wa gipesi yakuntu ureshye urene bagabo uri kwikabaka wewe murano haye kibanza zaguhisha imvura twabuze yakicaye muri gome iragasi nawe wagacuje tu arindagira ukamubwire sha nundi ngo bishana no kwifuza nzakora iki kugira ngo we gukinisha amarangamutima yanjye basi mbwira niba ukeneye gutunga abagore 2 biro official isi naho wazengurukaga naho ngaho ngewe twakundanye umbwira ko udakunda n'abagore b'inzobe n'ukuri umbwira ngo indeshyo yanjye n'igikara cyanjye birakunezeza none ntabwo cyagikaru kikibona bwa bugufi ntukibubona nabaye muremure ku buryo mbare nkubaze aryo warize narize nta kintu buriya kijya kintera umujinya nta kintu kijya kintera umujinya kikankorogoshora mu bwonko nko gushakira ubwenge mu muntu wize nkabubura umva ni umuntu yagira ubwenge buvuye heheze bikamaze nkubaze umuntu wagize ubwenge ni Salomo niyo yaba ari we buretse se ntabwo wabyemera kuyo utangiye guturagura kurusha injugu Marita ni iki ubwo ngewe ndi kumusubiza Marita ni iki ubwo ndamufata nka mukeba wanjye niba utangiye kujya ugenda ushinze amano reka baze nkwibutse ingano yawe ceceka mbaze nkwibutse Marita wanze wibuke yuko ari wowe wamuzanye mu buzima bwanjye imyaka 30 ishize icya kabiri ntagomba kukwibutsa wibuke ko ari wese ari wenyine nanjye gusa ari wenyine wa maka buretse ngo icya gatatu oya niyo warekera kuba ari nyina wa maka ntabwo bikuraho amarangamutima naho ibindi byose urimo kujya kuremarema ndashaka kubwira ko nta kindi kintu gihari kuganira kwanjye na Marita tuba tuvuga maka icya kabiri tuba tuvuga byatesha mutwe ryanyu mwingiza kuzana gunuza harya yandangare nini ngo Kansime ngo ibiki byose ubu uri kumuha ubusobanuro rero umwaka imbabazi hanyuma rero aho kugira ngo utere urwego uzamuka ujya hejuru waruteye amagambo gusa utera amatiku utera tuntu ducerenge tutajya turangira kandi mva mubwire wa mugore mva mubwire nabyumvise ko wanyine ziba mbaza mubwire umurugusha imyaka myinshi umagasa imyaka myinshi umpejeje umutwe igihe kirekire nizera ko utagiye kongera gutangira nyine kuruka nyine guhumeka ubu ikintu nkeneye gutangira nagira ngo umbwire ikindi kintu kimwe nakora kugira ngo nongere ngo nagusobanuriye ibyo byo ni ibinyoma Marita ibyo ni ibinyoma muhora muvuga maka igihe cyose wajya kuvuga maka ugashinga amano muhora muvuga maka ni pamperse yambariye maka n'ibiryo yabuze ikiganiro cya maka sone
ngo maka na Kansime uzashaka abandi wifatira nkuzi neza. Umuntu wavuze ko abantu bagufi mugira ibibazo buri hari ikibazo atigeze amenya. Nibwo bimenye. Ubu nibwo bimenye. Induru y'umutima ivuga cyane by'ubusa kandi imbere uri gupfa. Ese ninde wasobanura uburyo igihango cyahinduka ubuhemu na kimwe ntakora. Amabanga ntawe yamenya ahora arayababiri gusa ingaruka zo zirenga ebyiri. None se mama kera nyiri umwana we ntabwo nakubaganaga cyane. Bari ikintu kishimisha no kumva ariko nyita mama. Icyo kintu kiri kunezeza mu mutima. Shaka gukubagana. Ubona se waba warakubaganaga? Ari ukuntu njye mbona njye mvuga ngo uyu muntu ngo ari umuntu utuje kandi akuze ngo kera barakubaganaga. Wamye uri imfura mwana wanjye wa Frank Adis. Nyine simbizi mba ndi gukurura ifoto yawe ukiri umwana ni nako wakuze utuje ahubwo warakuze usa n'ugiramo gukara. Ukuntu njye mbona ugiramo akantu ko gukara. Ariko kera umuntu yumvaga yakunyerera hakagwa kose mana yanjye. Icyo gusa rero warananyise neza. Frank umuntu uvugisha ukuri biyanda cyane. Urumva ko nyine birajyanye. Simbizi ubikunezeza bwa mbere narababaye ndabasa umwana wanjye azanyakira. Se nanjye ari gihe nzaba umubyeyi. Ariko ndiko mu mutima wanjye uri kugenda nyine niyumvamo ko nanjye nabyaye akuzi kubyara nturera umwana wawe. Bibaho biraryana ariko mama njyewe haranize gusoma. Ngo amaraso aremera kurusha amazi. Nuvuga ngo twagenda twajya mu bindi bihugu nkazwe noneho turi ku mugabane umwe bura byashobokaga. Ase mbwiza ukuri Frank nyine nakabaza kamatsiko mfite. Ndakumva. Bwa mbere ukimbona nyine mukajagari muki kuko uvuze ngo amaraso aremera hari no kuntu bajya bavangura kurura. Nyine ukimbona bwa mbere kuko hari ukuntu numvaga urimo kuvuga ngo gusohoka ngo nyine nkabona uri kunkanga ukuntu ko amaraso yanjye atari gukura. Nyine mbwira wabyumva gute? Ntumpishe Frank ntumpishe. Niba mpamvu nkubwiza ukuri sibyo njyewe tukinahura bwa mbere nanabwiye umugore wanjye namwe ariko sinzi impamvu ya mubyeyi mubona ibikuba bikankuka. Nawe mubwiye biri seriye ni ukuri pe. Namwe sinzi impamvu uriya mubyeyi mubona ibikuba bikankuka. Najyaga ngira gutya nkanarota nabi nyine harimo stress. Anigiye wigeze kumwa ngo warandose cyo kumbwiraho ngo ndota ngo nzi ukuntu. Yego kandi nyine ntabwo byari byoroshye. Kubera ko ntakubeshye nta mutuzo ngira mu rugo rwanjye. Ibintu bijya kuba byiza birantegeka biraje. Waronteye ubwoba nari nibajije ikintu waba upfa n'iriya mfura y'umugore wawe n'ukuntu ufite umugore w'imfura. Ni ibibazo birebire ariko nyine nta kundi. Papa niwe ajya kuvuga ngo abagabo babera gushwaho no gukemura ibibazo. Ariko hari igihe bivuga ati mana yanjye kuki ntabaye imbwa ko Imana ibabera idahumbye. Ibibazo bikaba uzi ko ubona nko muri iki gihe mu ngo nyinshi dukunda gukoresha amagazi. Gaze ntigishira yonyine mu nzu igira ikindi kintu twara. Ni ukuvuga ngo ikintu ko babimbwira bose ntakubeshye sinajya ku isoko ngo njya kugura gaze. Sinzi uko igura menya ikikora gusa nyine nta na rimwe ikibazo cyazaga ari cyonyine. Niba atari Kansime ni mama washwanye n'umukobwa we n'umukazana we ibintu ngibyo. Ese buriya mvuze mama ntabwo bikubangamira?
njyewe ntabwo mfite uwo mutima mubi. Njyewe mu by'ukuri barambabaje ariko mu rundi ruhande barandereye kuko kuba njye nkubona uriho niyo baba barakoze ikibabaza umutima wanjye ariko basi nkabona ikinezeza umutima wanjye kikavura za nkubu kuko ubu ngubu ibikomere byose nari mfite narakubonye birarangira buriya nubwo ubona mba nisaza kuri bo ariko kuba nkufite yari no kukwica byarashobokaga rwose kutakubyaye se ariko kuri ukuntu mba n'umwisangaho bigaragara ko atigeze ariko n'ubundi nta n'iki cyari gutuma se akwikanashura horega ntiyakubyaye ntabwo yanabyaraga ariko kwikananshuriraho iki se ni we mwana yarataga ko ari we mwana afite imbere n'inyuma yagombaga kugukunda tumva atabona oya ntacyo buriya ubwo nanjye ndi mu banyabigwi bake bafite ababyeyi benshi gusa ariko mvugire mama uko byagenda kose yego ndanezerewe cyane kuba ngufite kuba twarahuye tukamenyana ni byiza cyane pe n'iby'agaciro ariko ntago binezeza iyo muri gushwana izi nyama zari zikomeye inka bari bazifite amahane nk'ayandi yawe noneho ugiye kunshyira no mu kigereranyo cy'inka ariko muri sayansi itungo ryose iyo ugiye kuribaga ugahita uritungura ako kanya riba rifite inyama zafatanye zagize bisaba kubanza kuyiguyaguya muzarebe nawe hari umunsi ubyuka uri muzima burya nawe nuko uba wabaye muzima ku rundi ruhande wowe hano ndabona amagufa ugiye kuyagukura umuntu ukomanze tuva ku meza sara ni karibu shimira uko zihari yakinguye baravutse mu nzara iyo muri uru rwose bijya bishira usanga tubishoje kubona ko nari ndi kwirira agasokoro waratetse agafuka twariye inkoko inkoko ziwanze zigira ayo magufa cyaremera wa mugore we koko buragwiza cyari mahwiriwe ariko hari igihe njye nibaza hari ikintu njye ntekereza mwebwe babiri ku buryo se waza kunshoda ku biryo nteka njye nibaza ikintu kimwe mu by'ukuri nibariza ikintu kimwe nk'ubu ngubu muramutse musanze nk'umwe muri mwebwe uretse ko bitashoboka ntabwo byashoboka rwose ni bya bindi abaswahili bavuga ngo kwa mufana nk'ubu umwe mukabyuka mu gitondo mugasanga nk'umwe ni perezida undi ni minisitiri w'ingabo iki gihugu cyaturwamo madamu iwanyu haba abakuru ku buryo uza mu rugo rw'umuntu ukajya kujombora n'ibyo yariye ibyo birakureba hagarara witonze ariko ushyushya ubwonko kuko ubwo ibyo nabyo birakurakaje bitandakaje bavuga ibigora bimuhuri karaka ubwo watogosheje amagufa nyine kanatsinda niwe uri kuyarya wenyine dore umugabo wamuhatse utudodo ni uko ari kuri regime yikunda ko regime wajya uhabwa hari urugo ko amafaranga muyafite ariko ibibazo byanyu bimaze imyaka umva amabwiriza uzi ko ibibazo byanyu bigiye navuga iki mugeze kumera netuje ngaho ni bazitetse zinzaniye ngaho banza uvugishwe ibikugenza nta gatebe nicare ungaburire maze iyo nkoko watetse uyimbeho ubu se wakukumbye inkono wejeje kubera nyine ubwo hari niba mama ari uko atarahari sinzi wenda wasanga hari ukuntu nabaga nshobora kuba nimvamo ko hari ikintu kitagenda neza hari ikintu ubura erega buriya nyina w'umuntu batumugira mu kinyarwanda kabura ntikaboneke nyina w'umuntu ariko sizi ibi bintu uba wambaye ibintu bijya mbitinya ukuntu ngo bijya bikora ukuntu oya utabijyamo ibyo bintu oya ni uko nkunda kugira Mark, finally what? Ndakubonye. Ndaguhamagara ntunyitaba.
message ndazoza nuzisubiza nibiki bijya mbere kuri wowe nyuma ndakubonye pe ndakubonye none se urumva wifuza iki Kansime iki none wari uzi gushakira iki icyo wamushakira cyose se nigiki ubundi umbariza iki umwana finally ndakubona nyine wabikajije ndabona wabigize ibintu intambara reka da genda gake ariko none ego mubyeyi gake kangana nka gute ntabwo ari nandi kuvugana nawe maka rero ikintu ashaka kubwira ntabwo ari uko baganiriza umubyeyi wanjye ntabwo ari nuko baganiriza umukazana w'umuntu umuki umukazana wanjye se ntabwo bizigira rimwe izina Can we ry'Imana take it easy? Madam, ladies. Easy. se ntabyo wamubwiye Kansime, maka urambonye. Fine. yes Mbwira. ndagira ngo nawe ubyumvireho Hey. Please, wibwira mama wanjye gutyo. ntabwo ndi kumubwira nabi nawe abavugishije rangaje mbi ku mubyeyi nkanjye maka ndatwite Induru y'umutima ivuga cyane by'ubusa kandi imbere uri gupfa ese ninde wasobanura uburyo igihango cyahinduka ubuhemu na kimwe ntakora amabanga ntawe yamenya ahora arayababiri gusa ingaruka zo zirenga ebyiri gusa ibyo mbona sinzi aho isi bitwerekeza n'ubukene buduherekeza buri munsi uzana n'inkoroshya dore uwo tubana hinduka mureba nkabona si wese imenya ikibimutera ese nkora iki ibi ni biki sinzi uwo kubana nawe sinzi uwo kwizera buri umwe mbona yahinduka gitera kunkunda arankunda guhinduka byose nzi ikibimutera ese ko nabasha kujya inama n'ubungira inama ninduza abasha kumva iyi nduru y'umutima ese ko nawe ari uko atakibasha no kungisha inama kandi mbona boshywe kwihambura byanga ninuzamenye iby'imva mutima je